Well, you need Urban Voice turi kumwe kari kunyarwanda.com. Yes, murakoze cyane. Hambo hanga turi ni muri studio ya Urban Voice. Nago ndewe uyu ndo yiso. Etra Urban Records. Yeah. Anizo Urban Record yaje gute. No mushinga wa Urban Boys. Umushinga wa Urban Boys ni nayo mpamvu yaje yitwa gutyo. Hambo ubyo rero muri Amerika neza tubwira ko ari ibintu byinshi aduhishiye tukamwishyuza indirimbo akatubwira ko ari ibindi bikorwa. Ni ibingibi cyangwa hari n'ibindi? Hari n'ibindi byinshi ariko ndibuka dukora press conference twabwira ko Urban Boys irenze kuba ari group iririmba, ni company ishobora kugira ibikorwa bishamikiyeho. Tukaba rero tutatinya kuvuga ko bimwe mu bikorwa bishamikiyemo birimo ni studio, nubwo yitwa Urban Records. Ntabwo bivuze ko ari studio Urban Boys izajya yisangamo gusa, ni studio izajya ihurirwamo n'abahanzi. Buri wese ubishaka apfa kuba yakunze product zayo, apfa kuba yakunze ibintu bisohokamo. Rimwe na rimwe tugana isoko bitewe n'ibyo tugiye guhaha. Rimwe na rimwe rero nkeka ko Urban Records uko izagenda ikora, uko tuzagenda dukorana nayo, n'ibintu bazajya babona ko ari igikorwa Urban Boys. Usibye n'iki ngiki, hari ibindi bikorwa byose bizaza bishamikiye ku izina ryitwa Urban. Nizo reka nibaze, ino studio mujya kuyikora mwatekerezaga yuko Urban Boys wenda hari abandi bahanzi mugiye guforma mukabona wenda ko kubakorera indirimbo bizajya bibahenda, cyangwa ni igitekerezo cyo kuvuga Urban Boys reka dukore studio yuzuye muravuga muti n'abandi bakorera? Umuhanzi uwo ari we wese agomba kugira studio, nicyo nanamwifuriza. Umuhanzi ufite ubushobozi agomba kugira studio. Mbere na mbere ni umushinga wa Urban Boys nk'ahantu ikibanza cyayo. Dufite isuka ariko umurima twawuburaga wacu, twajyaga guhinga ahandi muguzi byose birahari. Rero navuga yuko kuri uyu mushinga nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, ni no limit ku bahanzi bose baba bahari cyangwa se n'abavuka. Ibitegurwa bizagenda biza buhoro buhoro, ariko ku bahanzi bakizamuka amaraso mashyashya nabyo ni bimwe Urban Boys ikora itekereza, kuko si n'ubwa mbere ibikoze, ngira ngo urabizi cyane. Iki ni igitekerezo cyaje ryari hano? Ni igitekerezo cyabayeho mbere yuko ngenda muri Amerika. Ni igitekerezo si n'iki cyonyine, hari byinshi byanditse nkeka ko mu mpera z'umwaka hari ibintu bishamikiye kuri Urban Boys, kuko nyuma yo kuba twaravuze twebwe dukomeje groupe, tugomba gukora itandukanirizo, tukarenga kuba ari groupe iririmba tukagira ibikorwa bifatika. Niyo mpamvu hari amafoto uko neza yakoraga, twaraganira akakanyereza amafoto ati bigeze aha ndaha mubwira dukore gutya, then tuza no kugeraho tuvuga tuti this is it. Ibindi bizaza, kuko iyi niba ari studio ya audio, ejo n'ejo bundi ushobora kumva ikindi kintu gikora na video ya ejo n'ejo bundi uzumva ikindi kintu gikora. Twebwe turi brand nini, abantu niyo badukenera kugira ngo bakore promotion yabo, kuki twe tutakora business yacu twe promotion? Yeah, of course. Nizo studio yuzuye ryari? Hashize iminsi ariko uyu ni wo mwanya twari twarabigenye, kuko twari dufite ibitaramo, twari dufite gusohora iriya ndirimbo, twari dufite n'ibindi byinshi dusanzwe dukora. Ariko mu mwanya tubonye turavuze okay, reka tugerageze twereke Abanyarwanda kandi gakorwa gashyashya. Nzi neza ko bakishimira, n'abahanzi bagenzi bacu babo bakuru barakishimira, nanabasaba yuko igihari ni ugutezanya imbere twebwe abahanzi. So nk'uko Hambo yagiye abisobanura neza, navuga yuko bibaye byiza n'ab'ejo n'ejo bundi twakwisanga hano twese dukora, kuko ni umuziki nyarwanda. Nateye akajisho ku byuma bihari mbona ntibihendutse. Hambo, bihagaze agaciro kangana gute? Technically ku muntu usanzwe uzi ibintu bimeze gutya yabyibwira, ariko ntabwo twajya mu mubare, kuko usibye n'ibyuma, usibye n'inzu, usibye n'ibintu byose bikoze
kugiti cyawe urabibona ko atari ibintu byoroshye na gato. N'ubushobozi mwakuye hehe, cyane ko atari ijosho ubundi mutandukanye, hajemo ibintu nk'ibyo. N'ubushobozi mwakuye akakaye. Ubundi ikintu cya mbere gushaka ni ugushobora. Kandi burya iyo uri umugabo ushobora no kwemera ukarara ijoro ariko ukabona icyo ushaka. Umuntu wese uyu munsi icyo dukora, nta kintu dukora kijyanye n'izina, kijyanye n'ibikorwa byacu kidasaba amafaranga. Uko wambaza studio niko wambaza uti video ihenze wayikoze gute, uko wambaza ikindi niko so ushaka no gushobora. Nizo ni nde mu producer mugiye gutangirana nawe? Ntabwo ari ugutangirana, ni umwe w'umuvandimwe tubiyunzeho nka Urban Boyz, yitwa Holy Beat, asanzwe akorera benshi indirimbo ze zirazwi hanze. Uwo nguwo niwe dutangirana urugamba, byinshi barenda kubyumva by'ibikorwa bye cyane kubera izina Urban Boyz, icyo navuga. Ariko kuba ari umuhanga, kuba Urban Boyz deja yamuhisemo nuko ari umuhanga. Hambuye isi umujinya w'uko Urban Boyz yavuye muri Super Level nta studio yari ihari, mugahita mubwira natwe reka dukore yacu cyangwa? No, Super Level is our company. It's your company? It's our company. I was confused because I have Richard. Urban Boyz ni Richard no muntu umupatana. N'ubundi tugifatanya. Richard buriya akuntu ameze ni nk'umubyeyi. Utakeka ko nubwo habayemo ibibazo hagati yacu n'iki, he's still the Super Level guy. Igihe cyose wamuhamagara akubwira ko ari Richard. So we ari mu bye, ari busy, whatever happened, n'abana bawe barashwana ukabareba ukavuga ntimwumvikana, ariko I know. So ibya Super Level ni ibya Super Level, Urban Boyz ni Super Level. Ejo nijoro ubundi wakumva na Super Level yongeye ikabaho, it's all about Urban Boyz. Hari gahunda mufite yo gufata abahanzi bakiri bato mukabazamura munsi ya Urban Boyz? Ibyo ni ibintu buri wese yifuza. Vuba tuzabereka umushinga, hari abantu tuzagenda dufasha, tubona ko bafite impano, ndetse tubona ko mu bushobozi buke cyangwa bwinshi dufite, umuntu niwe wamukorera indirimbo imwe, niyo wamufasha ukamugira inama, umufashije muri industry yacu. So Humble Nizzo, mwakoze cyane kutuganiriza no kumurikira studio. Mwakoze cyane, tuzasubira. Mwakoze cyane.